Azizi, bite byawe? Ni sawa. Usasuranye n'umugore? Umugore se ni iki? Umugore niwe utuma ubaho neza. Umugore ni iki? Niwe utuma ubaho neza. Niwe untunze. Niwe ugutunze. Aho wa kigabo bagutemye mu mutwe. Bantumye mu mutwe. Reka nkubwire, Kazizi, rero. Iki gitwa cyawe kirimo amazi. Kirimo amazi. Reka Kirimo amazi. Umve nkubwize ukuri, kazi nuko tuba turi inshuti, iri shyamba nari kuri gutsindamo. Urinsinda amasuzi, ibyo nahuriyemo nabyo hano mw'iri shyamba sha. Wowe Ye. wowe ugize uyigaho kuva wavuka, wowe. Ziriya mbwa mfite mu rugo se zimaze. Imbwa nawe uri imbwa mugenzi wazo. Wowe reka nigendere kuko nagutsindamo hano. Mwongere kumuriza mfite. Urabona ujya mfite. Wewe sha, wewe Kazizi, wowe Nico. Leta za sogendi, wowe toka. Umva nkubwire. Kanigendera ahubwo wibeshye unkurikira ngo. Hagarara aho ngaho nkubwire. Wibeshye. Hagarara aho. Wibeshye. Wari kurambaza iki wowe? Ihangane nkubwire. Reka nkubwire ibintu. Nta kintu wambwira wowe. Reka- Nkugira inama ukanga kuyumva. Reka nkubwire ibintu. Usubirane n'umugore. Reka nkubwire ibintu bizima. Sibyo? Noneho tugiye kugenda ngiye nkwereka akantu keza. Kandi ndabizi nawe uraza kukishima. Ninsaga atari keza. Bakubwira ko ujya gusubirana n'umugore. Umugore se ni ibirayi. Nimba utagiye gusubirana nawe, utoka. Umva, reka nkubwire. Aya mva. Umva se nyine, umva nyine. Wowe uraza kukabona. Ndabizi neza ko ari kari. Nimba ugiye gusubirana n'umugore Kari tugende. keza. Eh? Okay. Fata inzira tugende. Twagiye. Kandi ndabizi uraza kugakunda. Si ugenda unyitambika wowe. Ugenda unyitambika wafashe inzira yawe. Ugiye ko we, Kazizi? Ugende yibyara. Hehe se? Ngiye gutereta icyana. Aya tuta. Ndamara mbunga na mushiki wanjye buri gihe ugiye kureba ibyaha. Buri gihe se ubundi ariko ubundi waza mukurekera ukamwirongorera. Umurongora se nzarongora mushiki wanjye wowe? Yego nyine ni mushiki wawe, ariko niboneye akandi kana hanze mana, reka ngiye kugatotora. Nase ubwo yanze mbonera mushiki wawe. Si wowe ko ndi umusilamu? Umusilamu? Ndi umusilamu. Ndi umusilamu. Ibyo birajya? Ariko ihangane, ndaza kukugurira akantu. Okay. Urumva? Nimugoroba. Nimba uzanye iby'akantu nta kibazo. Sibyo? Ariko niza kubunga ukazana ibintu by'ibibazo. Ni njyewe nawe urabizi. Ariko shaho utaza kumbwira ngo nzane bya bintu by'ibibindi ugenda uteruye gutya. Oya, jye nta Gutya. bibindi. Nushaka kunyara no ku musigiti. Nguriya akabenzi handi haruguru y'umusigiti kwaje. Kandi ndi umusilamu. Uri umusilamu, turajya ruguru y'umusigiti mama. Muri yaguni se. Ntarebe. Ariko nizamukire. Akira ubwo, ariko tuhurire mu rugo. Ariko ninza kubungana mushiki wanjye nkumva hari ibindi bibazo byavutse. Ni njye Umva. nawe. Ntabwo nta bindi bibazo biri buze kuvuka. Sibyo? Sawa. Nta bindi bibazo biri buze Sawa, kuvuka. akira. Ndabikwijeje. Nushaka Kandi- ukarye bango sha. Umva, ndabikwijeje. Nushaka ukarye bango. Okay. Sawa. Madame, bimeze bite? Bimeze neza. Bimeze neza. Ndatahutse rero. Ugiye hehe? Natahutse aho nagiye byarananiye. Wagiye ukansiga ukajya mu Byaranshanze. mahabara yawe, wasubiyeyo. Ndasubira hese ko byananiye? Ntabwo uyinjiramo. Ndayinjiramo. Ntabwo uri Aho buhinjire. madame, uzumenya ko ndi nyir'uruganga. Warayitaye ndayishyura, wayinsizemo njyenyine. Subira mu mahabara Hajya nasize yawe. nishyura amezi angahe? Wasize ukwezi kwararangiye. Amahabara zeyi, nta mahabara nigeze njyamo. Aho nagiye byarananiye, wambabariye kweli. Ubwo rero urarara hariya hanze kuko ntabwo uyinjiramo. Ariko mana yanjye, ubuse ariko wa mugore wabaye. Zana amafaranga ubwo utari waragiye mu mahabara. Ayo mafaranga na yahe? Bwa niba uri umugabo rwinjiremo, dore nguyu. Sha, ndarwinjiramo, Ntabwo ndarwinjiramo. winjiramo. Kigenda. Nakwica dore Ariko ko n'ubundi kwa Kazizi igihe cyose byayo. Rekura, rekura. Reka, ntabwo n'ubundi niwe wagoheje. Rekura. Ushinja kureba umugabo akivanga mu byacu gusa. Rekura. Reka umugabo, ariko winjiza. Uri kujya he? Uri kujya he? Bigenze se, wowe uri kuza kurwanira mu rugo rw'abandi sha? Chéri, ubaye iki mugabo mwiza? Sinakubwiye kugira inshuti mbi? Ubu iyo uzi uko abimbwira ntituba twiyunze twenyine? Twigendera. Kashirira. Ngwino tugenda ariko iby'abagore n'abagabo babyumvikanira mu Neza abagabo Ngwino. Noneho ngubu, noneho birarangiye. Okay. Jewe reka Basi nkubwire. ugende niba udashaka ko twumvikana. Urumva njyewe nagiye, sinzongera kugaruka muri uru rugo. Ugende, ntihazabura urundi rwinjiramo. N'ubundi. Ubundi se wazanaga iki? Nta kintu wazanaga n'ubundi zinga ugende. N'ubundi winjiza abagabo batanu ku munsi. Cyane bahaha ariko. Iyi base ni iyanjye, ndabitwaye. Shyira ryaha bararyawe nyine. Umva. Bijya riba Njyewe icyo ndabijyanye, riteka. ndabijyanye. Ba bagabo winjiza Genda buri munsi, mushyire. ba bagabo winjiza buri munsi, ujye ubinjiza noneho, ariko Cyane. kimwe nzafata nzagitera icyuma. Uzaba ukibaza iki ko amasafuriya wazanye uyajyanye? Ibicoco birangiye mbese mwabana gushaka sigara nko gushaka ikirura. Gihorere inzira ntibwira umugenzi. None se ko umushaka uzi ko ari umugabo, nyuma warugeramo? Nta nyoni yubaka na gato, inyoni ntabwo ijya yubaka. Uzamuha Nogosora igiti. mugenzi wawe. Ese mugenzi wanjye ujya ubona dusangira? Ntiyavuze ngo hari ibyo mpanga nawe? Wigeze ubona njye nawe dupanga? Ahubwo uzaze tubipange none. Ubu imyaka natubonana akazamurye. He, habuze n'ikindi. Fata umwanzuro, uriya muntu azanakwica. Reka reka. Urakora ibintu byose kiba kiri sérieux. Ubushize sinabibonye. Ntabwo azanyica, twarangizanyije. Ndetse ko amasafuriya yajyanye, utuntu twe twese yatujyanye, Wakoze. azanyica nshaka iki? Ririya bati ryanjye rirava hariya harava. Ahubwo njya gusigira ako gafunguzo, ndabona n'igihu kimeze nabi. Wowe uhite uze kunshyiraho akabase hariya mu nguni, hari indobo iri hariya, uze kunshyiraho ibase. Noneho nubona iyo imvura itaguye, nubona ngiye kuri ka kabari hariya kwa Pimake, uze kunsangayo pe, ngoza ayo marira, nyamara nzayaguhoza. Kansigire, wenda urasanga nta nagusasiye, dore n'ubundi nta mufasha ugiye gusasira. Yawe. Ako igendere, niwe wari warabuze. Agenda yagaceza. Ariko sha, ndebera ukuntu wari utangiye kwisuganya umeze neza, ariko ndebe yaraje kongera kuguhombanya bagukubita, dore ibikomere. Ubundi se uko usize inyama akaza zisanga batagira abawe? Wowe tuzi, ngiye kuzakwereka, nawe tugiye kuhimuka maze uzakwereka, kandi gahunda ni iyi.